ariko Imana iritamurura. Abantu baravuga ngo ni iki cyabaye, igitangaza kiba kirabaye. Reka nkubwire ngo nawe garukira aho ngaho wari ugeze. Niba wari uri mu byaha, niba wari uri mu busambanyi, niba wari uri mu kuroga, niba wari uri mu kwica, niba wari uri mu bwanganyi. Nitwa Evangeliste Uwimana Biento, bazaniye ubutumwa bwo kubwira abantu, kandi abantu mbwira ntabwo ari abantu bamwe, n'isi yose nshaka kubwira. Ndagira ngo mbabwire, hari abantu muri ibi bihe nk'ibi ngibi, isahani iri kutujyana, abantu baradamaraye cyane, abantu barimo kwishimisha mu gukora ibyaha, bakumva ko nyine ari nta bindi babamo. Kandi igihe tugezemo ni igihe cyo gukorera Imana, ni igihe cyo gukizwa, ni igihe cyo kwakira Yesu, ni igihe cyo kuvuga Yesu Kristo, tugataramira Imana. Binyibukije mu minsi yashize, hari akabyiniro kitwa Rabamba kari mu karere ka Rubavu, karahiye, kandi ako kabyiniro kabagamo abanyabyaha benshi, kabagamo indaya, karimo indaya z'abakobwa, indaya z'abamama, indaya z'abasore, kakurererwagamo ibintu biteye isoni cyane. Imana yigeze ituma kuri Yona, iramubwira ati genda umbwirire ubwoko bw'i Ninive ko ngiye kuburimbura, nibatihana nzabarimbura. Yona aragenda, rwari urugendo rusaba kugira ngo agere i Ninive, rusaba kugenda iminsi 3. Birangira ngo n'umutware w'icyo gihugu, ngo nawe ngo yiyambura ubushwambagara, yiyambura umwambaro w'icyubahiro, yambara umwambaro w'umubabaro, kugira ngo arebe ko ubwoko bwe bwahinduka, kugira ngo arebe ko abantu be bakizwa bakava mu byaha. Kuko icyo gihe ubwoko bw'i Ninive bwari buri mu byaha bikomeye cyane, bwiyandurishaga ibyo kurya by'ibwami. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo wowe uri mu byaha, ushatse wakwakira Yesu umwami n'umukiza. Va mu byaha, va mu byo urimo, kubera ko Yesu agiye kugaruka. Yesu agiye kuza. Mwihane ibyaha byanyu. Hari umuririmbyi waririmbye ngo tugeze mu bihe Pawulo yavuze, ngo bya bihe binaniza abagenzi, ngo bamwe bazaba bikunda, abandi bakunda imiya, ngo kandi bazaba bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zako, bahakana imbaraga z'Imana. Igihe turimo ni igihe abantu bari guhakana imbaraga z'Imana, ni igihe abantu bambaye uruhu rw'intama ariko ari amasega aryana. Ndagira ngo mbabwire ngo muve mu byo murimo, muve mu byaha murimo. Abantu babaswe n'ubusambanyi, abantu babaswe n'ibyaha bigiye bitandukanye, mugarukira aho ngaho, kubera ko Imana yabonye kwiyiriza ubusa k'ubwoko bw'i Ninive, bw'abaturage b'i Ninive. Kuko icyo gihe ibatumye kuri Yona, ngo umwami yatanze itangazo ngo uhereye ku mutoya uhereye ku mukuru ukageza ku mutoya, ngo bose bahise biyiriza ubusa, ngo n'amatungo yari aho ngaho ntiyari yemerewe kurya, ntiyari yemerewe kunywa, ngo abaminisitiri, abadepite, abasenateri, abakomeye bose bahise biyambura umwambaro w'icyubahiro, bambara umwambaro w'umubabaro. Uwo munsi biyiriza ubusa, bafata igihe cyo gusenga, bafata igihe cyo kwihana, bafata igihe cyo guca bugufi. Imana ibonye guca bugufi kwabo, Imana ibonye umutima umenetse wabo, Imana ibonye bicishije bugufi, ngo irigarura. Imaze kwigarura iravuga ati kubera ko mbonye umutima wanyu uciye bugufi, kubera ko mbonye ibyaha byanyu mubyihanye, kubera ko mbonye agakiza kanyu, kubera ko mbonye umutima umenetse, niyo mpamvu nanjye nigaruye nkaba mbababariye ibyaha byanyu, niyo mpamvu nanjye nigaruye nkaba mbababariye ibyo mwakoze byose. Icyo gihe ngo abantu baranezererwa,
ngo abantu bari biteze yuko ibyaha bigiye kurimbura ubwoko bw'Ininive, ariko Imana iritamurura. Abantu baravuga ngo ni iki cyabaye? Igitangaza kiba kirabaye. Ngo uwo munsi bakora umunsi mukuru, baraserebura kubera ko Imana yigaruye. Reka nkubwire ngo nawe garukira aho ngaho wari ugeze. Niba wari uri mu byaha, niba wari uri mu busambanyi, niba wari uri mu kuroga, niba wari uri mu kwica, niba wari uri mu bwanganyi, niba wari uri mu magambo, niba wari uri mu matiku, niba wari uri mu ngengabitekerezo, garukira aho ngaho. Yesu yiteguye kwigarura. Yesu yiteguye kukubabarira. Ni ubu butumwa nari mbafitiye. Mukomere kandi mushikame, mwakire Yesu umwami n'umukiza, kuko hari ijambo rivuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Ngo ndi Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Mugarukire aho mwari mugeze, kandi igihe kigeze Yesu agiye kuza gutwara itorero rye. Amen. Ndagira ngo mbahe nimero zanjye. Birashoboka ko ubutumwa mbahaye muzabukenera, mugakenera no kumpamagara. 078 47 20 283. Ndasubiramo, nimero zanjye ni 078 47 20 283. Uzankenera azampamagare kuri iyo nimero. Murakoze cyane. Yari Evangeliste Uwimana Biento. Ndagira ngo dusenge Imana. Mana nziza, Mana ikomeye, ndagushimye ko wabanye natwe kuva tugitangira kugeza aya magingo. Komeza kubana natwe, kandi ubu butumwa turi gutanga buzagere kure. Reka bwere kuzagarukira hafi Mana, buzazenguruka isi yose Data. Abanyabyaha bihane Data, abafite indwara Data bazikire, abafite ibikomere Data bazomerwe nawe, bomerwe n'amavuta ya Elayo. Ngaho komeza kubana n'umuntu wese unkurikiye, umugirire neza, witamurire nk'Imana, ureme ibishya ku buzima bwabo, utegeke kandi uganze. Mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen.